amaze guhura n'umwana umwe w'umukobwa yaramaze iminsi ashatse nk'uko gushaka kwe ntabwo yari yarigeze aganirizwa umusore nawe ntabwo yari yarigeze aganirizwa niba abana nyine bari bari aho ngaho batarigeze baganira n'ababyeyi babo batarigeze bagira abantu bakuru ngo babagire inama babwire bati urugo rwubakwa gutya urugo rwubakwa gutya iyo umaze gushaka umugore iyo mugeze mu buriri mukora imibonano gutya bigenda gutya ntabwo rero bigeze bagirwa inama ikintu cyambabaje kikantera agahinda ni uko uwo mwana w'umukobwa mu gihe bari bageze mu buriri muri iryo joro bakoze ubukwe bageze mu buriri noneho mu gihe batangiye bagiye gukora imibonano mpuzabitsina umusore nta kindi yakoze yahise yadukira umukondo kubera iki ntabwo yaraza aho barongora ajya mu mukondo umukondo arawadukira arawurongora umukondo urashwanyuka umwana w'umukobwa bwakiye bamujyana kwa muganga yarembye ameze nabi baramuvura urumva rero ni ikintu gikomeye cyane ntekereza ko uwo mukobwa uwo mwana w'umukobwa nawe yabigezemo uruhare kuko urumva niba yarumvise arimo kubikora mu mukondo ntabwo yigeze avuga ati reka nibura mubwira bakushyira ahangaha shyira mu gitsina ahubwo we yaracecetse kubera iki kubera ya masoni araceceka kugeza ubwo bumushwanyuje umukondo urashwanyuka hanyuma birangije bamujyana kwa muganga ibyo rero ni ibintu byambabaje byabayeho kandi ni ukuri birambabaza cyane binyereka uburyo ababyeyi batajya baganiriza abana ubundi umwana niba ari uwawe wakagombye kumuganiriza niba agiye gushaka ukamutegura ukamubwira uti mwana bigende gutya bigende gutya ubundi ni iyihe mpamvu ababyeyi batinya abana babo batinya kubaganiriza ngo babwire bati babwire ibintu byose babwire imyororokere ubuzima bw'imyororokere babwire ibintu byose umwana kugeza ubwo ashaka yarangiza akajya kwadukira umukondo akaba ari we ajya kuronka urumva atari ibintu bibabaje cyane abaganga baratangaye natwe twaratangaye twumvise ari ikintu kibabaje cyane rero babyeyi muganiriza abana banyu abantu bakuru muganiriza abana mugiye gushyingira mubwire muti muzitwara gutya muri iki gikorwa muzakora gutya igitsina barongora gutya babigenza gutya babigenza gutya rero nta soni biba biteye n'ababahugura n'abapasiteri bigisha bagiye kubana bakagombye kubabwira bakabibabwira bakabibasobanurira rero iyo wumvise ibintu nk'ibyo umwana yavukiye wenda muri iryo torero umwana aragiye akoze ibintu nk'ibyo ngibyo yangije undi kumva ko ari ibintu bibabaje cyane birababaje kandi biteye agahinda tugiye kuganira ibintu by'abantu bakuze nta mwana dushaka ko yumva iki kiganiro mumbabariye cyane kandi munyihanganire rwose nuko nta buryo YouTube yashyizeho bwo kugira ngo mbishyuze abana bari nakabaye nishyuza abantu bakuze gusa waba uri umwana ugashyiramo bikanga iri zina ntabwo naryiswe n'ababyeyi nk'uko uvuze iri zina naryiswe n'abantu nagiye mfasha nagiye ngira inama nagiye mba hafi bari bafite ibibazo bigiye bitandukanye haba abakobwa bagiye gushaka yaba abadamu bashatse abagabo bakagira ibibazo mu ngo zabo zo kuba batumvikana n'abagabo babo n'abagabo nabo nagiye mbafasha nkabagira inama rero iryo zina naryiswe muri ubwo buryo kubera ko abantu banyisangagamo cyane bangisha inama kuko ishangazi burya ni umuntu ukomeye n'ubwo wenda abantu badashobora kubyumva kera yabaga ari umuntu ukomeye yabaga ari umuntu w'agaciro wagishwaga inama mu bibazo ibyo ari byo byose rero ishangazi ni uko nk'uko ryaje nisanze nubaka ingo z'abadamu n'abagabo nisanze mfasha abakobwa bagiye gushaka kandi bikagenda neza tugaruke kuri ishangazi n'inama bagira inama bagira ziba ari izihe zimeze zite uzigira abantu bameze bate kugira ngo tujye mu kiganiro neza inama ni inama zitandukanye inama nzigira abakobwa bagiye gushaka inama nkazigira abadamu bashatse inama nkazigira abagabo kuvuga ngo ni umuryango nyarwanda wose abashaka kumbagira inama izo arizo zose imana yampaye iyo mpano yo kubagira inama kandi ibintu bikagenda neza wenda nguciye mu byo uvuga iyo uvuze impano abantu benshi bahita batekereza se uriya muntu wenda umuhanuzi arasenga ubu nsanga ubundi nsengera ariko mbona uteze agatambaro nk'akabarokore bo muri ADEPR wabimenye nsengera muri ADEPR niho nsengera ni umukozi w'imana birakorohera cyane gutanga izo nama no kuba uri muri itorero ry'umwuka cyane cyane hari imyumvire abantu baba bafite igiye itandukanye bavuga bati se murokore wagiye kuvuga ibintu byo guca imyeyo kuko buriya muri izo nama nkeka ko nabyo ubivugamo mama wagiye gutanga inama z'ukuntu bashobora gukora imibonano mpuzabitsina ku bashakanye bikagenda neza nta bantu uhura nabo bashobora kukubwira batari ku bintu ubamo ni ibiki ntabwo wayobye ntabwo wataye umurongo umwuka ntiyakuvuyeho birashoboka kuko abantu batekereza ukuntu gutandukanye kandi burya biterwa n'imyumvire
abarokore nabo ni abantu nk'abandi, ni abantu bagira umubiri, barashaka nk'uko n'abandi bose bashaka, bubaka ingo nk'uko n'abandi, mbese bafite umubiri nk'uko bakora ibyo abandi bose bakora. Kuvuga ngo rero mu by'ukuri ubundi ntabwo abantu bakagombye kugira imyumvire yo hasi igeze kuri urwo rwego. Umuntu wese yakagombye kumva ko niba akeneye inama runaka, nta mpamvu yo kuvuga ngo ibi n'ibi ntabwo bikwiriye kuvugwa, ibi ntibikwiriye kuvugwa, nta kintu kidakomba kuvuga. Kuko niba umurokore cyangwa se uwo mwadeperaje akambwira ibibazo bye, akambwira ati mu by'ukuri nubwo ubona dusenga, nubwo ubona bimeze gutya, ariko iwanjye byaracitse. Byaracitse, urabona wenda hakunze kubaho ibanga, akaba atabibwira abandi bo hanze, ariko akaza akambwira ati iwanjye bimeze nabi, urugo rwanjye rugiye gusenyuka, shangazi wamfasha iki? Uwo mudamu nkamufasha, nkamugira inama, nkamubwira ati genda ubikore gutya. Wareba mu by'ukuri ugasanga ni ibibazo bishingiye he? Bishingiye mu buriri, bishingiye mu bijyanye n'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, bishingiye nyine ku buryo bitagenda neza. Wareba ugasanga niho bishingiye. Ejo rero ugasanga umugabo bibaye ngombwa wenda ko mutaye, bakoze divorce, ugasanga wenda baritwaza izindi mpamvu runaka, nyamara byaraturutse hariya. Niyo mpamvu ahubwo barukore ndimo kubegera cyane, nabo kandi bakanyisangamo, bakaza bakangisha inama. Nta kibazo kirimo rero, keretse wenda bafite imyumvire yindi yo hasi, niko nabivuga. Njyewe nkimara kumva ko usenyera muri ADPR, nagize impungenge z'uko utari buze kutuganiriza ikiganiro neza. Ariko ndagira ngo ubanze utubwire, hari abantu bo muri ADPR bigize bakwisanga bakubwira bati twebwe dufite ikibazo cy'uko tudakora imibonano mpuzabitsina neza, umugabo wanjye yenda kunyica, sinaciye imyeyo. Hari abantu wigize wakira bakubwira ko ariho base kuba tuvuze itorero, abantu batababare cyane nuko turi kuganira n'umuntu wo muri iryo torero, ni ukugira ngo tuze kujya mu kiganiro hatagize umuntu ugucira urubanza ngo hari nicyo dushaka, kugira ngo tubanze tumenye, kuko ndakubaza ibintu bikomeye cyane. Bose pe barahari benshi kuko nabo burya bambaye umubiri, kandi nk'uko natangiye mbikubwira bikorerwa abandi cyangwa se bikorwa n'abandi, nabo barabikora bambaye umubiri. Rero baraza benshi ukambwira ati rwose bimeze nabi, ntibigenda neza. Ndibuka umwe nago wenda ari kumena ibanga ugize kuyano, ntabwo nanayavuga, ntabwo ubibona n'uwamenye uwo ari we. Ngo we yarambwiye ati rwose mu by'ukuri ngiye ndumva urugo runaniye, rurananiye neza, ndumva ngiye gusenya. Umugore wanjye ndamukunda, umugore wanjye tuwari tubanye neza, umugore wanjye mbese namushatse mukunda, ariko ndumva binaniye, ngeze aho naniwe. Ntese bimeze bite? Ntabwo rero nta kindi nakora, bwira umudamu wawe nawe ubwawe muze tuganire, menye ibibazo bihari. Baraje turaganira, mu by'ukuri nsanga ikibazo kiri hehe, kiri muri kiriya gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Umugabo yaravuga ati niba amaze ukwezi kose umudamu ambwira ati nta bushake ngira, nta bushake ngira, ntabyo nshaka, ntabyo nshaka, njyewe ndi igiti, ndi umutako aha ngaha muri iyi nzu, ni iki gituma uyu mudamu atanyemerera gukora imibonano mpuzabitsina? Niba yaravuye mu rugo aje gushaka umugabo, akaza aje gukora icyo gikorwa aricyo kimuzanye, kuko iwabaho yari ari, yararyaga, yarambaraga, yakoraga ibintu byose, nta kintu yarabuze. Icyo yajeje gushaka ni iki? Ni icyo ngicyo nyine. Kuki se yabinyima no kubera iki? Rero twaraganiriye sanga umudamu nyine niwe ufite ikibazo, ni ibintu yishyizemo, yumva ko nyine ntabyo ashaka, ariko naramuganirije ku rwego, kuko urumva umugabo yarageze ku rwego avuga ati ndananiwe, ati ngenda senga, ni umukozi w'Imana ariko ndananiwe, mbabarira, niba utagize ikintu ukora ngewe ibyanjye birarangiye. Rero ikintu nakoze narabafashije, ndumva twaraganiriye nk'amasaha nk'atanu yose turaganira, umudamu mwumvisha uburyo akwiriye kwishyiramo ibyo bintu, agakunda umugabo we, akamuba hafi, mbese mbabaganije ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ariko ikintu cyashimishije ni uko nyuma yo bamubwiye ati ubu bimeze neza, nta kibazo, arabyemera, rero turabikora bikagenda neza, akishima bikagenda neza, kandi ukabona ko kuko we ngo yaturukaga hariya, umugabo yaturukaga hariya, umugore agahita yumva ubwoba buramwisha, kumva nta namukene, nta kene no kumureba, yinjira mu nzu umugabo, umugore asohoka ajya hanze. Hanyuma ibintu byarashize birarangira, ntabwo ari umwe rero, si wowe wenyine, n'abandi. Urumva rero ni abantu nabo bagomba kwegerwa kandi bakagirwa inama, kuko uko guhera muri icyo kigare n'ubundi ni kwa kundi usanga ingo zisenyuka, bacana inyuma, wenda birashoboka umuntu akagwa mu cyaha, akagenda agasambana, kandi akagombye kuganirizwa no kugirwa inama, kiriya gikorwa kikagenda neza, hanyuma ntajya hanze gusambana cyangwa no gukora ibindi byaha. Hanyuma noneho tugaruke noneho ku ntama yacu, tuganire ku kiganiro tujye kuganira. Ubundi Shangazi,
wagiye ubicaho ariko turajya ngo ubijyemo noneho tujye mu kiganiro noneho ni nyirizina tubwire aba bantu ufasha ubafasha iki kubera iki abantu mfasha mbagira inama abakeneye urabona wenda harya umugabo azambwira ati mu by'ukuri ntago wenda nshobora kunezeza umugore wanjye neza nkabwo agenuza n'umugore we tugane nk'uwo ngo nyine tukaganira nkabagira inama bikorwa gutya akagenda bakabikora neza nyine nta kibazo umudamu nawe akavuga ati njyewe inda nta mavangingo ngira ntago njya nishima ese ubundi amavangingo ni iki ko ntajya nyabona kuva nashaka sinzi ibyo ari byo numva babivuga nubwo ngo amavangingo ariko sinzi ayo ariyo sinzi uko bigenda ese ni gute bigenda gute nakora iki ubona nkamugira inama wakwifata gutya kugira ngo bikunde biboneke wenda yabaye atari ikibazo cy'uburwayi abasha kuboneka nta kibazo abo rero bose ndabafasha nkabagira inama kandi bikagenda neza nkabigisha uburyo bakwiriye kwifata muri kiriya gikorwa kandi ugasanga bigenze neza abakobwa nabo mbafasha mu buryo bwo guca imyeyo kwitegura gushaka abagabo babo nkabagira inama nkabwira ni iki gikorwa muzagikora gutya n'abagore baraza ntabwo ari abakobwa gusa babikenera n'abagore bashatse nyine batarabikoze nabo baraza nkabafasha nkabagira inama uburyo bagomba kubikora ibyo bintu bafasha biri mu muco nyarwanda ni umuco nyarwanda kuko guca imyeyo ni umuco nyarwanda kuko mu gihe cya kera rwose nta mukobwa n'umwe wabaga ariho cyangwa se wabagaho atarakoze ibyo bintu yabaga atarabikoze agashaka umugabo ni ukuvuga ngo yarasendwaga ko uwo munsi iryo joro yaragasenzwe rero umuco niyo mpamvu turimo kugenda tuwugarura kuko urabona ibihe byabaye wenda by'intambara abana bakabura ababyeyi bakabura ba nyina wabo bakabura inshuti ugasanga umwana abayeho yirera nta muvandimwe afite nta muntu ubimubwira byatumye bigira ingaruka nyine kuba abantu batabimenya ariko hari igihe umwana guhamagara ati si ntabyo nigeze menya nta muryango mfite hariho n'abimenya bakaba babitesha agaciro akabimenya bakabimubwira ariko akumva nta kintu bivuze gusa ingaruka akazazibona yashatse umugabo rero abo bose turabafasha kandi bikagenda neza tukabagira inama icya mbere ni umuco nyarwanda guca imyeyo nk'uko nabivuze ikindi bifasha umudamu ntabwo ari umukobwa urumva agiye kubikora nyine byaba ari ugusambana ariko mu gihe ashatse umugabo we bituma yishima bituma agira ibyishimo bituma mu gihe cyo kumutegura bigenda neza bituma yirekura kugira ngo nariya muvangingo aboneke ni ibintu bifasha kandi umugabo nawe bigatuma yishima mu gihe arimo gukora kiriya gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina rero uyu muco niko navuga ni ukuvuga ngo urakunzwe cyane niko navuga cyane cyane ku bagabo kuko impamvu wenda bivuze gutyo ni uko umugabo wenda cyangwa se umusore yarimo kurambagiza umukobwa nkubwira ati niba utaracimye rwose uzambabarire wenda ubukwe tube tubusubitse ariko ubanze ukore ibi bintu urumva ko ni ibintu bifite imbaraga cyane bira mu rugo tumaze icyumweru dushatse ariko umugabo yabyanze neza hari n'abirukanwe rwose baje bambwira ati ubungubu baranyirukanye ubwo akaza nyine akamara nk'uko kwezi kose arimo kubikora yarangiza agasubirayo bikongera bikagenda neza bakaza kunshimira bati shangazi warakoze byari byarangira urugo rwarangiye twasenze urumva rero ni ibintu dukwiriye guha agaciro kuko hari igihe umwana ubimubwira nk'uko nguko ntahita abyumva akavuga se ubundi bimaze iki bizamara iki ariko nyine nk'uko natangiye mbikubwira abona ingaruka mu gihe umugabo arimo abimubajije cyangwa se ashobora no kutabimubaza akajya amuca inyuma akajya kubishaka ahandi kuko birashoboka kuba atanabimubwira ntamubwire ko ari nacyo gituma wenda atamwishimira akajya kubishaka ahandi kuko baba bifite hanze nyine ababikoze akamuca inyuma rero niko bimeze abagabo bo ndashaka ubagire inama ubu ngubu y'uburyo bashobora kurongora abagore babo bakanyara urumva niba umugabo arangiza vuba ntabwo bikunze gushoboka urumva niba ari amasogonda icya mbere ni ukubanza kwivuza icyo kintu kuko kurangiza vuba byanze bikunze ntabwo ushobora gutuma ashobora kunyaza uwo mugore we urumva umugore burya impamvu babanza kumutegura burya abagore njya mbagereranya n'imbabura burya kwifatiriza biba bigoye ikintu kigora ugafata ikara rikajya gufatiriza irindi gutyo ariko aho ifatiwe irafatwa ku buryo
umuriro waka kubuzimya bikaba ari bikomeye. Umugabo nawe akaba agereranywa n'iki? N'ibirere bimashara. Umuriro wuka akavuba ako kanya ugahita uzima. Kwangura uriya mugore mu gihe arimo kumutegura n'iki byose, igihe yakagombye kugira ubushake, igihe yakagombye kwirekura ngo ayo mazi aboneke, ni cya gihe umugabo ahise arangiza. Urumva rero aho ngaho umugabo nyine niwe tufasha tukamugira inama tuburyo yakwivuza bigakira. Yakwivuza bigakira. Ubu ngubu abari kudukurikira bagerageza iki? Bazampamagara. Bazampamagara hanyuma bazane umugabo n'umugore bazane bagire inama kandi bizagenda neza. Ese urumva abona agira inama ari bakeya byagiye bigenda neza. Hanyuma hari abantu batandukanye bagira babigira imyumvire itandukanye. Hari ahantu umugore umugabo washobora kugeza umugore akamubwira ati komerezaho. Harahari rwose kuko ntago nabona ko ariko harahari kuko ibyo ari byose umugore hari yagera akishima ku buryo ashobora no kuvuza induru akaba yasakuza akaba yagira gute akamubwira ati komereza aho ngaho. Hari n'igihe rwose aba yumva ari ibintu biri aho ngaho atazi n'ibyo ari byo, akumva ni ibintu bibishye, akumva arimo arababara, akumva arimo aracika ibisebe. Ariko hari igihe iyo umugabo azi kubikora neza agera aho ngaho akumva arahana agejeje kumva bimeze neza akaba bamubwira ati komereza aho ngaho. Haba hahari rero ibyo byose ni inama umuntu agenda bagira bikagenda bigenda neza. Uragira uti haba hahari. Bivuze ngo umugore utarabwira umugabo ati komereza aho, hari icyo yakora? Hari icyo yakora kuko niba ari wa mugore uvuga uti gira vuba niryamire, ndumva bibishye, ndumva bimeze nabi, mbese ari ibintu byo kurangiza umuhango. Igihe cyose atarishima ngo amubwire ati komeza gira gutya ukoze aha ngaha agenza gutya, ni ukuvuga ngo haracyari ikibazo. Haracyari ikibazo wa mugabo nyine hari aho atarageza uko byagenda kose. Birasaba rero ngo babanze ubundi biriya ni ibintu bigomba no kuganirwaho, kubanza bakaganira ni gute twakora ibi bintu bikagenda neza, ni gute iki gikorwa cyakorwa mu by'ukuri tukishima twembi. Kuko ntabwo umugore ari ugomba kwishima wenyine cyangwa se ngo umugabo yishime wenyine, bose bagomba kwishima kiriya gikorwa bose baba bagisangiye. Hari abagira bati bino bintu buriya by'imibonano mpuzabitsina bishobora no ku teza wenda ikindi kibazo. Hari abashobora kuvuga bati n'ubundi iki gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina ni gifite akamaro, birumvikana buriya y'umuntu nicyo kintu gikorerwa iminsi umunsi mukuru uhambaye mu buzima bw'umuntu. Nta kindi kintu ndabona kibaho kirusha umunsi mukuru wo gushyingirwa, ni ibintu abantu bose baha agaciro. Ngira ngo ni nacyo kintu abantu bakwiye no gutekerezaho cyane, bakibaza impamvu abantu bashobora gutakaza amamiliyoni n'amamiliyoni bari gutegura ubukwe nta kindi bagamije ari kugira ngo baherekeze umukobwa ava iwabo agende ajye mu rugo rwe arwubake rukomere abashe no kwiteza imbere. Ibyo bakabikoresha amafaranga n'ibirori bihambaye. Binavuze yuko hari ikindi kintu binavuze mu buryo butandukanye bwo gutezanya imbere. Hari n'abavuga bati bino bintu y'abantu babikoze neza bakaryoherwa bose bakumva bishimye bituma batera imbere. Nawe ni kubyemera? Yego niko mbyemera. Kubera ko burya nkuko natangiye mbikubwira umugore ava iwabo bakize bafite amafaranga bafite ibintu byose nta kintu abuze akava mu rugo aricyo kintu aje gushaka. Iyo ageze mu rugo rwe aho ngaho mu rugo rwe nyine ntabona icyo yaje gushaka, niba abandi usanga nyine nta byishimo, hahora amakimbirane, hahora intonganya, cyangwa se akaba yaca n'umugabo inyuma cyangwa se umugabo nawe agaca umugore inyuma kubera ko bya bintu bitagenze neza. Ni ukuvuga ngo hariya niho shingiro ry'urugo, niko njye njya mvuga, niho urugo rushingiye. Ushobora gutunga amafaranga, ugatunga ibya mirenge, ukagira ibiki byose, ariko hariya nta byishimo bihari, byose biba ari impfabusa, nta kintu biba bimaze. Usanga umugore arimo kurira, umugabo arimo kurira ati ibintu bigenda neza, ariko burya naho mwaba muri abakene mufite utuntu dukeya mukagera mu buriri bwanyu mukishima, nta munezero urenze uwo nguwo. Kuvuga ngo rero abagore batajya bishima baba bahari bafite ibintu byose nta kintu abuze nta na kimwe kibuze, ariko akavuga ati nabuze ibyishimo byo mu buriri. Urumva niba arabuze ibyo byishimo n'ibindi byose wemva bimubereye impfabusa, rero biba binababaje cyane, biba biteye agahinda, ariko ni ibintu biganirwaho bigakira. Noneho tujye ku gikorwa cyo guca imyeyo. Guca imyeyo ubundi bikorwa bite?
gukimye yo ni igikorwa gikorwa no kuba ngo ni imyanya umuntu afata y'imbere imyanya y'imbere umuntu akurura agakurura ngo reka tubivuge neza ibi bintu yo bari kwigisha abana bo mu wa gatandatu mu bigendanye n'imyanya myibarukiro babigisha n'ibice bigize igitsina cy'umugore mu gifaransa bakita vaji mu kinyarwanda bakita igituba bavuga ko hari imyanya gifite bakanayibasobanurira itandukanye umwana agiye gukurura wa mugane nk'uko abivuze atagakurura ka clitoris akaba ari yakurura kabyimba cyangwa agakurura ibintu bidakururika by'inyuma bikabyimba waduhaye n'urugero rw'uwo byabayeho ariko uravuga uti ni imyanya y'imbere akurura so yisobanureho uje no kwisobanura wenda kubera ko umuntu atazi yariyo akaba yafata hatari ariko umundi mu kinyarwanda bakunda kuyita imishino tune twe tuntu bafata noneho bakadukurura ushobora no kubivuga gutya akavuga se ibyo ni iki nyine kumva ntabyumva ariko nitwo bafata bakadukurura rwa ngo tuba turi ahantu hatanafatika rwose ubona ko utana udufata ngo dukunde ariko kugenda udufata udukurura tugira aho tukaza ukabona turaje tubaye tureture tukagira ku rugero wumva wifuza niko ubwo hari dufashe ngo kugitsina cy'umugore gifite imyanya isa nkaho igiye igera muri myinshi itandukanye hari donc hari kushe zitandukanye iyo ngiyo ni nk'iyakangaye ni ya kabiri uturutse inyuma niyo kabiri niyafata hanyuma agakurura akurura akoresheje iki intoki akoresha intoki intoki eshatu agakurura aba afite amavuta y'inka akayakoresha nta kibazo ariko hari abo binanira benshi bikunda kubananira akaba ati rwose byarananiye aho ngaho ntiwaza rero nkamwe bubwira bikorwa gutya ariko nutwo duca kurura tugakurwa kugeza ubwo tugeze ku rwego kuko burya umwana wenda ukiri mu myaka 12-10 umubiri w'ubu cyoroshye ntabwo uba umeze nk'umuntu mukuru cyoroshye abasha gukurura rwose akaba yageze aho ashaka umuntu mukuru bifata igihe kinini n'ubwo wenda utambaje igihe bimara ariko bifata igihe kinini naho ngaho rero umuntu akurura akagenda akurura kandi bikagera kuri rwa rwego nta ngaruka bigira nta kibazo na gito yabitera bakurura bikaza nta kibazo twavuga ngo ni iki Imana yabiremeye ni ukugira ngo Imana niba Imana yaraturemanye umusatsi ntabwo yigize itubwira ngo tuzareke kuwogosha ntabwo yigize itubwira ngo tuzareke kuwogosha kuvuga ngo nabyo rero niko Imana yabiremeye kuvuga ngo byaremewe gukururwa kwa kundi rero usanga wenda nk'umuntu utarabikuruye asa nabi arangaye mbese ubona ari ibintu bimeze nabi ku buryo nawe umurebe ubwawe ukumvugiza ubwoba hanyuma tugaruke wenda kuri icyo gikorwa ubakorera ubona babyitabira yo barabyitabira cyane benshi bakunda kungata ishangazi rwose twari twarabuze uko tubigenza cyane cyane wenda nk'abo ngabo twaza tuvuga abo mu itorero avuga ati reba wenda ukabura ahantu wakwisanzura n'abandi ntabwo ari mu itorero gusa n'abandi tukabura ahantu wisanzura ukabura umuntu wabibwira baraza pe barabyitabira cyane ku rwego rukomeye yaba abakuze yaba abakobwa yaba abana bakiri batoya bari muri iyo myaka 12 barabyitabira cyane kandi barimo barabishaka kuko ahanini benshi bakunda kuza nyine bamaze kubwirwa n'abagabo babo kuko burya sinzi impamvu abagabo babimenya cyane ugasanga ndabwiye umusheri bati genda ukore ibi bintu ariko barabyitabira ku rwego rukomeye abatabyitabira nabo nuko batarabimenya cyangwa se batarabibwirwa ariko aho babimenyeye usanga ari ubwo ati nari natinze kubimenya narabuze umuntu ubimbwira Imana ishimwe ko nkubonye ibintu nk'ibyo kandi ukabona arishimye ku rwego rukomeye cyane ukabona ko byari ibintu bikenewe ku mugabo n'umugore twavuze ibyo gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe bashakanye ku buryo bagera ku rugero bumva bishimanye kandi ko binabafite ingaruka nziza ariko ntabwo twigize tuvuga nubwo twavuze ngo hari abarangiza vuba umuntu ashobora gukora amasegonda agashyiramo ya mashara wacanye agahita zima nyamara amakara aribwo atangiye gufata umurego ubusanzwe abantu bakora imibonano mpuzabitsina mu buryo buri normali baba babikora nk'umwanya ungana iki ese babikora bate byibuze ubundi burya ntago ari byiza kugira ngo umugabo niba uvuye mu kazi cyangwa se uvuye ahantu runaka
wowe harije uza wende wabyishyizemo kaza uti ngiye gukora ibingiye umugore wenda yiriwe mu kazi yiriwe irya no hino ashugurika mu bintu byinshi bitandukanye wowe ukaza wabyishyizemo ugatangira ukajya kumubwira ngo tega wenda ntangire nkora ibingiye zanagira gutya na gutya hindukira ibintu nk'ibyo ntago ari ikintu gipfa gukorwa gutyo gusa kuko iyo gikozwe gutyo n'ubundi niko kundi bigenda nabi biba bisaba kwanza kumutegura icyo nini ikintu cyumvikana dusha ushobora kuvuga gutyo ukavuga se wenda hari umuntu utazi gutegura n'iki barahari pe batazi gutegura umugabo utazi gutegura umugore akava iyo ngiye yumva yahita afata agahita akamera nk'inka mbese kubona inka ihita yurira akamera nk'inka agahita urumva wa mugore ntabwo bishobora kumushimisha bisa kubitegura ukamutegura hanyuma nibura ku buryo muri buranarangiriza rimwe nibura niba uzi ko ufite n'icyo kibazo cyo kurangiza vuba reba uburyo umufasha ku buryo mwese muri buranangiriza rimwe kandi mukabikora nibura nko mu minota nka 20-30 nyuma wenda mukaza kongera ariko ntabwo ari byiza hari uburyo amasogonda iminota 2 amasogonda 10 ibintu nk'ibyo njye kumva birababaje cyane rero kugira ngo umuntu ubundi ushobora kwigisha ugaha nk'umuntu 20% n'urugero wenda 80% akazayishakira yayibura akaza gushaka mwarimu ati nsobanurira duhe nka 20% y'ukuntu umuntu ashobora gutegura umugore we cyambere ni ukumukubo ntabwo nabona ukuntu navuga ariko icyambere ni ukuvuga ngo ubundi hari igihe umuntu ajya gukora imibonano ugasanga umugore yanze kubikuramo imyenda kiriya kintu ni kibi cyane kuvuga ati reka ntabwo nakuramo imyenda hari abagore bararana imyenda biriya bintu ntabwo ari byo iyo myenda akagumya kuba yayikuyemo ngo agatangira kumutegura akamukora ahantu hose akamusoma akakora ku mabere akaba yayonka akagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo rero ni bimwe mu byo wenda nababwira bategura kugeza ubwo wa mudamu ubona ko nawe bitangiye kumuzamo kuko igihe cyose uzabona bitaramuzamo atarishima utabona yacitse intege ni ukuvuga ngo uramutegura kugeza ku rwa rwego ubona ko yacitse intege nawe ubona atangiye kubyifuza atangiye gushaka kugira gute kubimukorera igihe cyose ubona akimunyamunya ubona nta kintu bimubwiye ntabwo ukwiriye gukora icyo kintu ugomba kumutegura ukabona wabona nawe atangiye kugira ibyishimo atangiye kumera ukundi kuntu akaba ari gutangira gukora icyo gikorwa nibwo usanga kigenze neza kandi mukarangiza wenda mukaba mwarangiriza rimwe mukabikora n'umwanya muremure ibindi uti bazanshaka ee bazanshaka hari ibindi biri inyuma y'ibyo birahari ariko bazanshaka hanyuma twiseguye nt'abana dukeneye ko bumva ibi bintu ko bishobora kubakurura mu ngeso zitari nziza bashaka kugerageza ngo batestinge barebe iki ni ikiganiro cy'abantu bubatse bakuze yaba n'abafite ubukwe muri kiriya cyumweru gitaha ibi bashobora kubyemererwa kubyumva kugira ngo bazagende biteguye hanyuma noneho tubwire muri rusange ibikorwa ukora cyane cyane bigendanye n'ibyo ngibyo muri rusange ni ibihe ni uguca imyeyo gusa ni ugufasha abo bashakanye donko dusa nk'uduha ishusho yawe kugira ngo abantu banavuge ngo twajya kureba Shangazi akagira icyo atubwira akagira inama duha ariko bazi neza ikintu baje kukubaza icya mbere ni inama ku bashakanye ni inama ko hari umugabo ashaka umusore agashaka atazi kubikora atazi ngo banyaza gute atazi ngo bategura umugore gute atazi ngo bigenda gute niba ari umwe wigeze kubikora ari umwana w'umusore abikora atabizi atazi ngo babikora gute yaragiye yadukira umukondo w'umukobwa umukondo uragenda urashwanyuka ibyo ni ibintu byabayeho urashwanyuka uri ni amasoni umukobwa nawe ntihamubwira ati wenda shyira ahangaha agira gutya umukobwa bukeye bamujyana kwa muganga urumva rero wenda umusore ntiyarabizi ariko umukobwa yaramwadukiye akora iki agiye kubikora nyine bashatse bashyingiranywe iryo joro rero bashyingiranywe aho kugira ngo akore imibonano nyine aho habigenewe mu gitsina nk'uko bisanzwe ahubwo ajya mu mukondo ariho arongora umukondo urashwanyuka maze gushwanyuka mujyana kwa muganga ni ukuvuga ngo rero abo bose mbagira inama nkabategura nkababwira urazana nyine wowe umukobwa n'umusore bakazana nkabaganiriza umugabo nawe nyine utazi gutegura umugore we utazi n'uko bikorwa nabyo birashoboka azana n'umugore we bakaza nkabagira inama umugore yirekura gutya umugabo abikora gutya bikagenda gutya kandi barahari pe barahari ziri mu gusenyuka byanze barimo kujya kubishaka hanze kandi mpari kugira ngo mbafashe ikindi nkora ni ukuba nabafasha kubagira inama yo guca imyeyo inama yo guca imyeyo kuvuga ngo ndakwerekera nkaguha urabikora gutya bizakorwa gutya kandi bigakunda bikaza yaba abo bagore bakuze kuva ku myaka wenda ubwo ni ukuvuga ngo muri 12 kugeza kuri 45 biba bikibasha kuza nta kibazo gusa nubwo umuntu mukuru wenda biba bifata igihe kirekire ariko biraza
cyo kubikora ngo ni nk'ukwezi gutyo kurenga ku muntu mukuru kwezi kurenga umwana we ni mu byumweru bitatu bine hafa ngaho bitewe nanone kandi n'umubiri w'umuntu bakusange hehe bakubone hehe na nimero ya telefone kugira ngo bajye baguhamagara bakubwire bati turangira aho turi uri tugushake udufashe yego ntuye ku Gisozi bazampamara kugara kuri nomero zanjye hari MTN iba no kuri WhatsApp ni 0783 8 4 18 25 sinzi niba nayisubiramo 0783 8 4 18 25 tigo ni 0762 63 35 276 0762 63 35 276.